cyane kandi reka mwifuze kugira ibihe byiza. Iyi ni Kigali Magic TV ngiye gusuhuza nitwa Irene on top. Ndiye mu hano munsi ku wundi mbashimira cyane mwe rero mudahwema kuba natwe imigano byose na makuru atandukanye tubatubwiye tukubikizeho gatanu kuri gatanu. Nyemerenze ngugezo inkuru di breaking news cyane. Umunyemari umukire Rujugiro Philibert Yabatwa yitabye Imana ndetse apfira mu buhungiro. Ni inkuru imwe yamenyekanye cyane mu masaha make ashize cyangwa se mu gihe gito gitambutse. Ubwo rero abantu benshi bari bakiri kwibaza kuri byo, reka nitenza nguhe amakuru yose yuzuye kuri iyi nkuru ndetse nkugezeho n'ikiganiro cya nyuma cyangwa se ijambo rya nyuma rya Rujugiro yarukaga kujya hanze. Nimvuga gutyo niwumve ngo wenda ni mu buryo bw'icyo bw'icyo gihe, ahubwo mu buryo bwa media nyine kugira ngo ribashe kuba n'ibyaba bigenewe public nyine. Ni amakuru avuga ko umunyemari Yabatwa Philibert Rujugiro yapfuye rero afite imyaka 42 y'amavuko. Uyu mugabo yavuzwe cyane nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane, nk'umwe mu bakize cyane u Rwanda rwagize. Inkuru y'urupfu rwa Rujugiro rero yavuzwe cyane mu masaha akuze y'ijoro twari dusoje. Umwe mu bahaye amakuru Kigali Magic TV yavuze ko inkuru y'urupfu rwa Rujugiro ari impamo, ndetse n'urukuta rwa Chronicles kimwe mu binyamakuru bivuga amakuru agezweho hakoreshejwe umuyoboro wa X n'icyahoze ari Twitter rwavuze ko Rujugiro yapfuye afite imyaka 82 y'amavuko. Uyu mugabo yavukiye mu Rwanda ariko ku myaka 19 akajya mu Burundi ahunze, ndetse akaba afite ubwenegihugu bw'ibyo bihugu byombi. Yigeze kubwira Ijwi rya Amerika ko yahunze u Rwanda ruyobowe na FPR Inkotanyi kubera ko yabonaga batangiye gutandukira amahame ya kera bari bariyemeje kugenderaho. Icyo gihe yavuze ko bamwe mu bategetsi bamutwaye imitungo ye irimo n'inyubako ya UTC nk'uko byagiye bigaragazwa. Nyina avuga ko yayitwawe mu mahugu. Rujugiro yakoreye Ababiligi ari Burundi, yatangiye ibikorwa bye by'ubucuruzi mu gutwara abantu. Nyuma yaje kuba umuherwe ndetse agira inganda harimo izitunganya itabi ndetse anakora ibikorwa byo gushora imari mu bwubatsi. Leta y'u Rwanda yishinja Yabatwa Philibert Rujugiro kuba umwe mu baherwe bafashaga ibikorwa by'umutwe wa RNC urwanya ubutegetsi bw'u Rwanda. Gusa we yavuze ko atarakorana gato na General Kayumba Nyamwasa, ko igihe byasaba ko agaruka mu Rwanda habaye intambara atazigera arugarukamo. Philibert Rujugiro rero kuri ubu yitabye Imana. Amakuru yaho yarasanzwe atuye ni muri South Africa cyangwa se muri Afrika y'Epfo. Uyu mugabo rero akaba yaje kwitaba Imana nk'uko bigaragazwa kuri ku myaka 82 yose y'amavuko. Ushobora kwibaza Rujugiro ni muntu ki, ese avuga ate, ese yakubwira gute inkuru y'ubuzima bwe, ese niki cyanyuma ashobora kuba yaravuzeho cyangwa se icyo yaje kuba yatangariza itangazamakuru mbere y'uko Rujugiro Philibert Yabatwa ava mu mubiri. Reka nkureke kuri iki kiganiro yagiranye na Voice of America. Nitwa Rujugiro Philibert Yabatwa, nkaba ndi umunyarwanda kandi nkaba n'umurundi kuko nabaye Burundi imyaka myinshi, nkaba mba muri South Africa. Muba muri South Africa, Afrika y'Epfo. Afrika y'Epfo. Niho mukorera, niho mutuye gusa? Niho ntuye, nkagira n'ibikorwa, noneho nkakora ibindi ahandi nturutse South Africa. Ndabashimiye cyane Bwana Philibert Rujugiro Yabatwa kuba mwigomwe igihe mwari mufite hano Washington mukadusura no kuri Amerika kugira ngo tuganire. Birumvikana si kenshi abantu nkamwe badusura hano. Ndabashimiye cyane rwose ku buryo bw'umwihariko. Kuvuga Philibert Rujugiro Yabatwa ku banyarwanda n'izina rizwi, muzwi nk'umunyemari, muzwi nk'umuntu ukora mu rwego mpuzamahanga, ariko se iby'umwihariko kuba twumva mu kanya mwatwibwira kurushaho, mwavukiye mu Rwanda? Navukiye i Rwanda, mbayo abariho ntangirira amashuri ariko mpava ntanayarangije. Mfite imyaka 19 ngenda i Burundi ndahaba kuva muri mu mwaka wa 60 kugeza mu mwaka wa 90. Mu mwaka wa 90 muri 87 ingoma zihindutse, uyo yafashe ubutegetsi yakuyeho bagaza, mba mu bantu yafunze, maramo imyaka 3 ngira Imana ndamucika. Hanyuma kubera ibyo byo gucika ntekereza ahantu nshobora kuba ntazahurira nawe cyangwa ngo abe yantera izindi ngorane, bituma ngenda kuba South Africa abariho mpera gutangira ibindi bikorwa kuko ibyo nari mfite Burundi yari yabifashe.
guhunga kuva mu Rwanda kujya mu Burundi mugahunga mukajya muri South Africa n'urugendo n'urugendo kuva mu ariko urabizi muri imyaka y'iki gihe hari indege ntabwo ari ibintu bigoye kandi buriya iyo uhunga biterwa n'ikikwirukanye niyo mpamvu n'ubundi mwavukiye mu Rwanda mujya mu Burundi mujya muri Afrika y'Epfo no guhunga Navuga ko ari ibibazo kuko ndakeka ko nta utazi ibyabaye mu Rwanda mu mwaka wa 59 na 60 twari mu mashuri noneho bashaka kutwica abandi banyeshuri kubera biriya by'amoko dutoroka dutyo tugenda i Burundi ngezeyo sinashobora kongera kugira amashuri noneho nshakisha akazi ndatangira ndakora mbayo noneho ngera aho mva mu kazi nakoraga njya kwikorera kwikorera ku giti cyanyu ubwo ni mu ihe myaka tuvuge mu myaka ya 70 nari maze nk'imyaka 10 nkora akazi nabanje gukorera leta y'ababirigi muri 60 nkora muri post office ni hambere hanyuma yaho nkora mu kintu kitwa gasoko petrol ukitwa sep cyakoraga cyabikaga ibitoro by'u Rwanda Burundi na East ya Congo muri 70 niho nahavuye ndagenda ntangira kwikorera nibwo mwatangiye kuba rwiyemeza mirimo mutangira akazi kwishakishiriza imirimo ntangira ku bintu bya transport biriya byo gutwara abantu urazi kera abantu bagendaga mu modoka ziriya z'amakamyoneti ugapakiramo ibintu hejuru yabyo ugapakiramo abantu bakakuriha naho nahereye Naho hehe guturasubira mu myaka ya 60 turi muri 2013 Rwanda rwabonye ubwigenge mutari mu gihugu ariko hagataho mwaje no gusubira mu Rwanda mbere yaho se ari muri Afrika y'Epfo tuvuge no mu Burundi aho mwabaye hano abandi banyarwanda ntimugize gusubira mu Rwanda Ntabwo nasubiye mu Rwanda muri 1994 aho intambara irangiriye ya FPR ariko hagati ya 1960 na 1994 ntabwo nigeze nsubira i Rwanda nabaga i Burundi navuye njye muri South Africa Etienne wenda ngize icyo nange nabaza utubwiye ubuzima wanyuzemo imirimo wakoze yurebye usanga ari ibintu abantu benshi banyuramo gukora muri service za transport ibintu nk'ibyo ariko nkuko mugenzi wanjye yabivuze kare yuvuze izina Rujugiro ayabatwa yawe umunyarwanda yawe umurundi cyangwa se umugande cyangwa se umunyafrika y'epfo iryo zina bararize iryo zina watangiye gute kuryubaka byagutwaye igihe kingana iki urabizi buriya kubaka izina biterwa ntabwo ari ibintu ukora n'ubushake ni ibintu bikorwa n'ibikorwa byawe iyo ufite ibintu ukora bishimishije abantu cyangwa bifitiye akamaro abantu barabimenya bakakumenya ntabwo nigeze nkora ikintu na kimwe ngo kugira ngo mbe iryo zina ryamenyekana ahubwo nakoze akazi kanjye nkora ibyo nshobora mfasha abo nshobora gufasha ibyavuyemo ni byizanye ntabwo ari ibyo nari nagendereye ariko gukora benshi barakora ntabwo bagira nk'aho mwagize hari ibanga ryihariye mwagira muti ibanga ntabwo ari ibanga ryanjye genyine ni ry'umuntu wese ushaka kugira icyo ageraho bwa mbere ugomba kumenya aho ushaka ukabuzi icyo wifuza kugeraho bwa kabiri ugakora ibishoboka byose kugira ngo ukigereho kuko ikintu cyose kigira igiciro niba ushaka gukora ngo ugere ahantu ntabwo uzakora ngo ugeze saa 10 ngo uvuge ngo isaha yo gutahira ageze ugomba kubyihatira hanyuma iruhande rwabyo nubwo wakora cyane nubwo wabuze aho ujya hari ibintu bimwe ugomba kwitondera nko kumenya yuko ibyo ukora byose ubikorera kandi unabikoresha abantu ukamenya kumenya abantu umuntu wese uwo ari we wese ugucira iruhande n'ukoresha kubura mubiri wawe ukamuha agaciro ke akwiye hakaba kumenya kugendera ku ijambo ryawe niba uvuze ikintu
naho wakivuga hanyuma ugasanga wibeshye ariko kubera ko wakivuze ukacyubahiriza. Ntabaciyese mu ijambo bwana Rujugiro, muvuze mu kanya ko mwasubiye mu Rwanda 1994 mwinjirana no mu muryango wa FPR bamaze gufata ubutegetsi, FPR mwakoranye muti? FPR ntabwo mukuri FPR itangira siho nari mfunze muri za 1987 1990 nsohotse mvuye mu munyururu wa Buyoya mpura nuko hashize ukwezi kumwe niho FPR yateye Rwanda, ariko ijya gutera umuntu wafashije mu kuronka impapuro zo gusohoka, mu kuronka visa zo gushobora kujya kureba abana banjye muri Suisse yari Fred Rwigema. Akaba rero ataransobanuriye ko nta mwanya yabonaga nahunze ndashaka kujya kureba abana, abona nta mwanya yaronka wo kusobanurira ibintu bya FPR. Arambwira ati ntacyo, hari ibintu nifuza ko tuganira ariko ubu nta mwanya, wegenda nihashira nk'ukwezi uzanyara kugaruke tuganire. Umunsi nagarukaga ngeze Nairobi menya ko bateye Rwanda, noneho abana muhiraho yari ya telefonye mbere yo kugenda Rwanda barambwira bati hari umuntu wa telefoni bampi nimero telefonye umwana umwe wo muri FPR aranyitaba. Nuko ninjiyemo ndagenda nsanga abantu ubwo hari heho ngaho hari muri 90 mu kwezi kw'icumi umunsi batera. Nageze Nairobi bucya ngenda Kampala nsanga bateye, ninjiramwo ntyo ntazi uko bimeze, ariko muri byose nari mfite igitekerezo nk'icy'abandi banyarwanda bose bari bafite cyo kugerageza gusubira mu gihugu cyacu. Noneho kuva aho nkora ibyo ibishoboka byose ari ukubafasha ku giti cyanjye, ari gusaba bagenzi banjye b'abacuruzi ngo babafashe n'abandi bantu batari abacuruzi tuziranye, noneho dukomeza dufasha dutyo kugera twinjire mu Rwanda. Birumvikana kwifuza gutaha mu gihugu ni indoto ya buri wese wahunze igihugu. Muri make nk'umunyemari mwari mumeze mutyo, mwafashije umuryango wa FPR ku buryo bw'umwihariko? Birashoboka kuko hari ibintu buri umuntu wese akoresha ibyazi mu mimenyere yanjye y'ibintu bya management y'amafaranga. Niki narabafashaga gukurikirana amafaranga yaje icyakora hajya n'ukuntu umuntu ashobora kurondereza kugira ngo ashobore kugera ku byo bashaka. Ariko ni ukuvuga ko nawe noneho wakoraga mu kigega cyawe ukagira ayo ushyira muri uwo muryango wa FPR? Nta muntu n'umwe ukuyeho no kuvuga ngo Abanyarwanda n'abantu b'abanyamahanga babonaga ikibazo cy'Abanyarwanda baradufashije. Urumva rero ntabwo nari gusigara, ntabwo nari kuba inyuma muri abo ngabo, ariko sinavuga ngo hari icyo narushije abandi gufasha, kuko hari nk'abakecuru baronkaga udufaranga duke babafashije two kugira ngo abana babo bakora babafashije ngo bashobore kwitunga, bakizirika umukanda bakadutanga kugira ngo intambara igende. Urumva ntabwo navuga ngo kubera ko ngiye natanze ijana uri agatanga rimwe ngo hari icyo namurushije, oya, icyabarwaga ni umutima umuntu yabitanganye. Birumvikana nyuma y'imyaka hafi 20 mu muryango wa FPR ufashe ubutegetsi mu Rwanda, namwe birumvikana mwari ku isonga, none hafi 20 irangiye muri hanze y'igihugu nanone. None gutaha se n'urundi rugamba? Ibyo oya, nta gatoya, kuko kugenda kwanjye kuva i Rwanda ntabwo ari ikintu gifite aho gihuriye n'abandi banyarwanda, ni ikintu cyo ku giti cyanjye ubwanjye. Reka mfatireho ahubwo, ubu se mwiyita impunzi cyangwa? Oye, nta na gatoya, ntabwo niyita impunzi, ariko nta nubwo ushobora gusubira i Rwanda. Impamvu ni iyihe? Impamvu ni uko urumva FPR irwana hari ibintu yarwaniye, hari ibintu by'intego yagombaga kugeraho. Nari umwe rero mu bantu bageragezaga, nari mu cyama muri FPR, ndi muri komite executive, nkaba umwe mu bageragezaga ko izo ntego twashinze tutazinyuraho. Aho mboneye tutangiye kunyuranya nazo cyane, nkabona icyama gitangiye gufata uwundi murongo atari uwo mbona twari twagendeyeho mu ntango, niho nabasezeye nge mfata inzira ndavuga nti nge sindi politisien, ntacyo nshobora guhindura ariko nta nubwo ushaka kuba mu bintu bitari ku murongo. Bwana Rujugiro, uvuze ko wari mu buyobozi bwa FPR, wari mu buyobozi bwa cyama, usibye nibyo wari no mu kanama
ka perezida gashinzwe kumugira inama. Ni ukuvuga ngo ibyo byo byose hari ukuntu wari ufite ubushobozi bwo kugira ngo bimwe mu bintu bibe byahinduka. Hari inzitizi wabonaga cyangwa se wahuraga nazo zatumaga ibyo bitekerezo byawe kugira ngo ibintu bihinduke bitakwemerwa. Cyane ndakeka ko nibo wanyumvise nicyo nashatse kuvuga, kuko bwa mbere iyo uri mu cyama, icyama si cyo gitwara. Cya kabiri, iyo uri umujyanama ugira umuntu inama ariko ashobora kutayikurikiza. Ndakeka ko aho icyo nashatse kuvuga nuko nabonaga izo nama mbagira n'ukuntu mbona umurongo twagenderaho binyuranye n'umurongo bakurikiza, so batanyumva. Kuvaho rero nsanga ntakaza umwanya byiza naba nigiye iruhande. Iyo muvuga ngo bakora ibi batanyumva, mu by'ukuri abo ni bande? Umuntu yavuga ati namwe mwari murimo. Icyo nanze ni ukuba mu justement, nanze kubamo mu ndani cyangwa hehe? Oya, kubamo muri abo ba kuko twagiye tugamije gukora ibintu kumvikanye uko bizakorwa. Tugeze ahantu mbona batangiye guhindura umurongo, ntabwo bikigenda nk'uko twabivuganye. None afashe inzira zo gukura mwakanje ubu umve muri abo ba ubu tuvugana ntacyo abo batoza kugera aho nibishoboka, ariko abo ni bande? Ntabwo mbazi. Urabazi kundusha ni abategetsi, ntabo bicyama, ntabo nyine bakora ibyo bintu. Ntacyo turabita bo naba. Hanyuma ariko ikintu gikomeye cyane muri iyi minsi cyagarutsweho ni imitungo yanyu mu Rwanda. Cyane kiriya kigo cyanyu UTC, ikigo cy'ubucuruzi gikorera kiri mu mujyi rwagati, mu mujyi wa Kigali. Hari umuntu umwe watwandikiye mu kanya kuri Facebook agira ati: "Ese Bwana Rujugiro ayabatwa yitegura gukora iki ngo asubizwe imitungo ye? Ese azabikora ari hanze y'igihugu?" Nibyo ahubwo buriya ntabwo nibiriya byagaragaye, kuko mbere ya biriya habanje muri 2008 nari mfite ikibanza kitwa Kagarama. Baranyandikira barambwira ngo icyo kibanza ngo barakintwaye, kandi ari ikibanza mfitiye title nta kosere iriho ntaki. Muravuga ba? Niba district yaho ya Gikondo. Kicukiro. Iranyandikira irambwira ngo uragitwaye. Babwira ko ntabona impamvu bagitwara. Noneho banyohereza ibaruwa barambwira ngo nimbereke konte bampa amafaranga, ariko amafaranga y'intica ntikiza atarakwiranye n'icyo kibanza. Ntabwo nigeze mbasubiza, ndabihorera. Mbona yuko ninjye hanze nkabivuga nzaba ndiho nononera u Rwanda, kubera wenda abantu bakeya batumva intere generali bareba inyungu zabo bwite. Ndabiceceka. Noneho nyuma yaho muri 2010 hasohoka ibaruwa ko bantwaye pasiporo, ngo pasiporo yanjye ibaye cancelled hamwe n'umuryango wanjye, abakazana, abahungu banjye bose pasiporo was cancelling. Ariko Tribe Rujugiro yabatwa ni umunyarwanda? Ni umunyarwanda, ariko baranditse yuko kuva ubu pasiporo yanjye ibaye cancelled. Sinzi uko wabivuga mu kinyarwanda. Iteshejwe agaciro. Agaciro. Donc ni nko kuyinyambura hamwe n'umuryango wanjye na bose. Hanyuma urabona ni ibintu bitari bifite icyo bintwaye, kubera ko mbere yo kugenda mu Rwanda nari South African, nari mfite pasiporo ya South Africa. Nta iyo pasiporo yari yo kuvuga gusa ngo nshobora kwerekana ngo ndi umunyarwanda, ariko mu kugenda no kuronka amaviza byaranyoroheraga gukoresha ya South Africa. Nabyo nanga kubishyira hanze kuko nabonaga yuko bishobora kwerekana izina ribi ku butegetsi buhari. Ndabyihorera. Buriya rero nibwo haje kiriya kibazo cyo gutwara UTC, bavuga ngo hari komisiyo ireba ibintu bitagira bene byo byandagaye. Ariko igitangaje bakandikira ubuyobozi bwa UTC, nibyo bintu bitagira bene byo niba byandagaye wakwandikira ubutegetsi uti? Bavuga ikindi bavuga muri twavuganye n'abashinzwe ubushinjacyaha mu Rwanda, hari igihe bavuga ngo babifashe kuko hari ibyaha ukurikiranwa. Icyo ni ikindi nari nibagiwe kukubwira mbere y'uko bafata UTC. Naronse ibaruwa yuko amakonti yanjye nayo umudamu wanjye aba bayafashe muri Access Bank. Bavuga ngo bariho baragira criminal investigation. Ubundi uko nzi muri criminal investigation baranakubwira, baranaguhamagara, baranakubaza,
bakanakubwira n'icyo bakwinvestingaho mbere yo kugira ngo bagufatire ibyemezo kugera ubu nta kintu munsi nta kintu ndamenya cy'iyo investigation. Hanyuma igituma biriya bavuze atari byo ni ukubera ko iyo biba byo banabyandika kugera umunsi wa none nta kintu kindi kirasohoka cyo kuvuga ngo UTC turayifashe cyangwa se ibintu bya Rujugiro turabifashe atari igikaratasi gisa naho ari polikopi iyo komisiyo yanditse kivuga ngo ubuyobozi bwa UTC kuva uno munsi nimubwire abantu bo muri UTC amafaranga bajye bayashyira ku ikonti yacu. Nicyo kintu cyonyine nk'abantu batwumva bwana ayabatwa umunyemari nkamwe n'umutungo mufite n'ubushobozi ndavuga ubwenge rwose n'ubushakashatsi mukora mu gushora umutungo wanyu no gushakisha nko bavugaga muti icyateza abanyarwanda n'abanyafrika imbere mu kuva mutakorera mu gihugu muvukamo icyo mwumva kibura cyane cyane muri Afrika no mu Rwanda kugira ngo abanyemari nkamwe mushinge imizi ibibazo Afrika ifite turebe ko nibura byakemurwa hakoreshejwe abantu nkamwe n'iki mu nda kibura. Ikibura nuko navuga ngo ni demokarasi navuga ngo ikintu kibuze iyo igihugu imiliyoni 10-12 zihagarariwe n'umuntu umwe akaba ari uzitekerereza akica agakiza nta hantu icyo gihugu gishobora kujya. Uwo muvuga ninde? Ndavuga ega na Afrika yose usanga abaperezida bose bafite ububasha burenze igipimo. Umuperezida ashobora kwambura, ashobora kwica, ashobora gukora icyo ashaka ari hejuru y'amategeko. Ko mubaha muri Amerika niko bimeze, biratandukanye ibintu umuperezida wa Kongo cyangwa w'i Rwanda cyangwa wundi akora Barack Obama hano yabikora tari amategeko. Nicyo kibuze rero muri Afrika none nkamwe amategeko ni umuntu umwe akaza agashinga amategeko ye. Ese bwana ayabatwa kiriya kigo cy'ubucuruzi cya UTC waba ari wowe munyemari ugifiteho ububasha wenyine cyangwa se hari abandi bantu bafitemo imigabane ku buryo bari mu Rwanda bashobora no kuvuga ngo tufitemo imigabane iki kigo ntago kigeze kirekurwa cyangwa se ntago umuntu yagitaye? Barahari ku buryo bw'uko icyo twakoze umunsi tugira inama biriya bibaye naravuze nti ko ngere ndi hanze ntari mu Rwanda ubu ni gihe wari chairman wa kiriya kigo noneho ubu chairman mbuhaye uwundi muntu umwe mu banyamigabane dufatanije ndamubwira ubu wowe noneho uba chairman abari ugaragara imbere ya leta ariko ntibashaka kumwumva. Aha wenda mbere yuko turangiza mu ntaza gucikwa natanze message nifuza guha Kagame nti turebye uko mukora business yanyu uko imari yanyu mwayishoye hirya no muri Afrika mufite ishusho yaguye yuko abanyafrika bashobora kuba batera imbere kurushaho mwe ari ubwo butumwa mushaka guha umuntu umwe muvuga muti President Kagame mu Rwanda nka president ubwe mwavuze muti ni umuntu umwe rukumbi icyo mubona yakora kuri uyu munota muti rimwe kabiri gatatu nibi abaturage b'ibihugu bakamerwa neza n'icyo mwatubwira? Aho mbajije ikibazo kigoye cya politique ariko ndakigusubiza kubera ko nifuza ko yanyumva akumva n'abanyarwanda. Bwa mbere ikintu cya mbere message ya mbere namuha ni ukutiyitiranya n'u Rwanda ngo niba jyewe mvuze ngo Kagame ntakora neza ngo bavuge ngo nanga u Rwanda, ntabwo Kagame ari u Rwanda, ntabwo agomba kwitiranya n'u Rwanda. Icya kabiri nuko agomba gutandukanya ibintu, hari abanyamategeko, hari inkiko narekeze kure yo kuzinjiramo ngo niba umujuji aciye urubanza uko atabishaka buke yamumanuye muri gereza. Ntabwo ibyo bintu bifite ahantu bizageza u Rwanda cyane na ubwe bizamugeza kuko umuntu umwe ntabwo ashobora kureberera imiliyoni 11 ngo abone ko zose zifunze amaso nta kintu zizi ntacyo zibona ari we wenyine ubona. Ariko se ntabaciye mu ijambo bwana Rujugiro mwarakoranye hafi hafi tugeze kuvuga gatoya ko mwari muri ko mu kanama ka hafi kamugira inama kabisa ibyo bintu mwabimugejejeho ikitumvikanamo ni iki uko mwumva gata atabyumva erega umuntu buriya ntabwo ahinduka gutya ngo nk'ijuru ngo arahindutse yijimye no ni ibintu biza buhoro buhoro buhoro. Ugasanga rero niyo muri kumwe
ubunaka ukavuga uti kariya nakamucitse kazakira ukongera ejo hakaza hakandi noneho bikaza kugera ahantu bimera nka cya kirahure cyuzuye amazi washyira mu gitonyanga akameneka ahubwo mfatiye kuri iyo ngingo bwana ayabatwa hari n'andi makuru amaze igihe avugwa atangazwa namwe mwarayumvise aho inzego z'ubutegetsi mu Rwanda zavuze ko mwaba mufatanya n'imitwe irwanya ubutegetsi bw'u Rwanda ikorera hanze y'igihugu hari ibyavuzwe n'ubu biracyavugwa ko mwaba ahubwo murabitubwira mukanya mufatanije na barimo General Kayumba Nyamwasa Colonel Patrick Karegeya n'abandi bantu n'indi mitwe irwanya ubutegetsi ikorera hanze y'igihugu mwarabyumvise ibi mwe mubyakira mute mubivugaho iki ibyo kabisa barabivuze kandi naramwoherereza message muyoherereza president nyoherereza president Kagame nyicisha ku bantu bashobora kuyimugezaho baramukubwira ko ntabwo mfite intere nimwe na ntoya muri politique ko kandi nta na rimwe nzigera subira kujya mu kintu cyatera u Rwanda ku mpamvu izo arizo zose ubabazwa no kuba ubu ngubu bitungo yawe irimo gufatirwa ukaba noneho nta uruhare urimo kugira mu guteza imbere u Rwanda mbabajwe no kutashobora kugira uruhare guteza imbere u Rwanda imitungo ntabwo imbabaje uko ari amazu nta mapune afite ntazayashyira amapune ngo ashobora yajyane hanze ngo ari umukuru w'igihugu wundi wigeze kubikubwira yee hari uwabivuze nta mapune afite ari hariya ashobora kuyitiza imyaka ibiri itatu hazagera nkagaruka nkayasubirana nk'uko nasubiranye BTC bantwaye isosiyete mu Burundi bayimarana imyaka itandatu ariko narayisanze nubirakora nari amazu nzayasanga hariya none se tugarutse ngo amazi arashyuha ntiberwa wambeho gutahuka kwanyu mu Rwanda aho mwavukiye mwavuga muti kurwanya u Rwanda n'intwaro ntibirimo gukora ibi n'ibi ntibirimo kandi mwavuze ko mwinjiranye na FPR irwana muzasubira mu Rwanda bigenze bite ntabwo nshobora no kudasubirayo niba kondisiyo yo gusubira mu Rwanda ari uguteza intambara nzayemera ngume hanze nta ntambara nzateza ikindi nuko ntabwo nemera nta kintu cyatuma mbona uko Kagame yakoze agahinduka ntabwo nakwemera ko na Kayumba dashobora kwinjira ryo ngo yungira ahinduke abe nkawe wumva niba narananiranywe na Kagame navuga ngo noneho bukayumba ni ubaye umuntu muzima tuzajyana so kuva aho ngaho rero ntabwo kabisa ndi kumwe na Kayumba kandi noneho nge kubwange barabizi ko tutari kumwe barabizi ko nta intere mfite na ntoya yo gutera u Rwanda gusa ntabwo nzi kibatera kubikoresha ni igikoresho bafata bakabikoresha tugaruke ku mwuga w'ubucuruzi ukora cyane uherutse gutangariza ikinyamakuru kimwe cy'Ubugande yuko gushora imari mu Rwanda ubu ngubu ariho bimeze nk'aho ari ugutumwanya kuko igihe ari cyo cyose ntago bawizeye iyo mari yawe ibyo bintu wabivuze ubihereye kuki birababaje kuko ikintu cy'ambere urazi no muri constitution z'ibihugu byose babanza gutanga garanti y'umutungo w'umuntu ko umutungo w'umuntu uri ntavogerwa none se ahantu bashobora kukwandikira ngo wowe ngo inzu yawe ntigira nyeneyo kandi ari wowe babyandikira ngo turayitwaye ubumva aho hantu ari ahantu wagira abantu ngo nibashore imari bwana Rujugiro ufite imitungo myinshi hirya no hino ku isi mu bihugu 10 ukorera ubucuruzi mu bihugu bisaga hafi 22 uriya mutungo wo mu Rwanda urakubabaje nta na gatoya nicyo nakubwiye ntabwo mbabaje kabisa gusa ikimbabaje nuko ibyo bakora bizononera ekonomi y'u Rwanda bizononera ubukungu bw'u Rwanda gusumba uko giye binyononera nge niyo message nabahaye mu cyongereza ndababwira ngo niba babona iriya UTC bakabona inzu yanjye cyangwa ikindi kintu cyose mfite mu Rwanda gishobora kugira icyo cyabafashe niba kinsabe nzakibaha nagira ngo condition shizeho ntacyo musabye kindi ntacyo nsabye kindi nzakibaha nkibaha nkibatije nkibaha gute ariko nzakibaha ariko bo gutesha u Rwanda gaciro ngo abashoramari bahahunge kubera ko bagenda bambura ibintu by'abantu bwana ayabatwa wenda tugera ku musozo w'ikiganiro wakunze kujya mu ngendo nyinshi na president Kagame uhamagarira
abanyemari mu bihugu bitandukanye gushora imari yabo mu Rwanda. Uyu munsi iyo muhuye nabo banyemari ubabwira iki? Ngirimana kuko ntabo duhura kuko abantu benshi bashoye imari mu Rwanda birinda ko twahura. Kuko baramutse turamutse duhuye baka i Rwanda bakabimenya kandi bazabimenya babagira nkanje barabyirinda cyangwa murabyirinda amwe oya nge ntabyo nirinda sinabyirinda iki bo barabyirinda kuko kugira ngo imitungo yabo idatwarwa kugira ngo batajya aho nagiye baranyirinda barampunga so ntabo duhura ariko duhuye nababwira ngo sore mumbabarire ntabwo narinzi bizashyika abo nabanyemari mubwira abo naba narigiriye inama yo gushora mu Rwanda bakaba bari mu wenda babona ko ibintu bitagenda neza nababwira ngo mumbabarire ntabwo biriya narinzi ko bizagera hariya nagira ngo duse nk'abanzura bwa na Rujugira y'abatwa mpereye ku buryo mwazamutse mwubaka umutungo wanyu nk'inama tuvuge mwagira nk'abantu bakiri bato abantu bashaka kugira ngo barwiyemeza mirimo batangiye kuba bashora imari mu bikorwa byazamura igihugu ikintu mwabwira muti mwakora mutya icyo mwabwira muti mwakwirinda iki n'iki mwatubwira inama nabagira ikintu cy'ambere bagomba kumenya icyo bashaka icya kabiri ni ukwirinda gushyira amafaranga imbere ntabwo umutungo ari amafaranga umutungo ni ugukora ukagera ku cyo wifuza kugeraho kandi teka ukabikora ubikorana n'abandi ukirinda kuba wahemukira abandi kubera amafaranga amafaranga ntuyashyira imbere ugashyira imbere akazi kawe ibindi bizaho birumvikana ngo ararekwa ntashira ariko twishimiye cyane kuba mwaje hano i Washington mugasura ijwi rya Amerika hano muri studio zacu tukaba tuganiye mukatuvunguriraho hari byinshi twaganire ku mwanya ni muto ndabashimiye cyane kumpa ubu buryo bwo gushobora kugeza iki kiganiro ku bantu biwacu banyumva niba ari byo navuze wenda bitabanezereye bambabarere ariko nta kundi nari kugira murakoze nanjye ndabashimiye bwana Tribere Rujugiro ayabatwa Edirwema nawe ndagushimiye namwe abatwumvise mwese nongeye kubashimira.